Imana rero kuri uyu mwanya iduhaye wo kuganira ijambo ry'Imana, tugiye kuganira ku mubatizo. Ikintu nyine nk'uko nari maze kubivuga, kivugwaho uburyo bwinshi butandukanye, ariko turaza kugerageza kureba icyo Bibiliya ivuga n'icyo Bibiliya igenda isobanura, hanyuma uko turi bukomeze kwiga ijambo ry'Imana biraza kudufasha twese, haba ibibazo turi bubaze, haba abari budufashe kubisubiza, kuko turaba dusanga ijambo ntabwo ari njye ndi busubize njyenyine. Ni iyi ngiyi tugiye kuganiraho, umubatizo. Turaza kureba ibintu bitatu, ntabwo ndaza gukoresha umwanya muto ushoboka. Turaza kureba ibintu bitatu by'ingenzi. Turareba umubatizo wa Yohana, turareba umubatizo intumwa zakoze nyuma yo kuzuka kwa Kristo akabatuma, tuze no kureba umubatizo ukwiriye muri iki gihe turimo. Ibyo byose turaza kwifashisha ibyanditswe, hanyuma nk'uko nahoze mbivuga, ntabwo hano ari amahame ngo tuvuge ngo ibyo mvuze ni ndakuka cyangwa ibyo undi uri hano nafata ijambo ari buvuge nta cyabihindura. Hano tuba turi kwiga ijambo ry'Imana, niyo mpamvu nta amategeko menshi turi bugendereho. Aho turi bwige ijambo ry'Imana ukumva hari ibintu udasobanukiwe, ukumva hari ibintu utumva, nta kibazo uze kubaza cyangwa utubwire nawe uko ubyumva, dufashanye twese kugenda twiga ijambo ry'Imana. Nacyo cy'ingenzi ni ukuvuga ngo igihe umuntu ari kuvuga ijambo ry'Imana, wowe urabigenzura ibyo ari kuvuga niba koko biri mu ijambo ry'Imana. Ok, turehere ku mubatizo wa Yohana. Turehere ku mubatizo wa Yohana, ni Matayo igice cya gatatu kuva ku murongo wa mbere kugera kwa cumi na rimwe. Umurongo wa mbere uravuga ngo icyo gihe Yohana umubatiza araza yigishiriza mu butayu bw'i Yudaya ati, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Kandi ni wo wavuzwe n'umuhanuzi Yesaya ngo ijwi ry'urangururira mu butayu ati, nimutunganye inzira y'Uwiteka, mugorore inzira ze. Yohana uwo yari yambaye umwambaro w'ubwoya bw'ingamiya, abukenyeje umushumi. Ibyo kurya bye byari inzige n'ubuki n'ubuhura. Maze ab'i Yerusalemu n'ab'i Yudaya yose no mu gihugu cyose giteganye na Yorodani bose barahaguruka bajya aho ari, ababatiriza mu ruzi rwa Yorodani bavuga ibyaha bakoze. Abonye abafarisayo n'abasadukayo benshi bazanywe no kubatizwa, arababaza ati, mwa bana b'inshiramwe, ninde wababuriye ngo muhunge umujinya uzatera? Nuko mwere imbuto zikwiriye abihanye. Ntimukibwire muti dufite Aburahamu ni we sogokuruza. Ndababwira yuko Imana ibasha guhindurira Aburahamu abana muri aya mabuye. Hano tubona ko Yohana yaje abatiriza kuri Yorodani, hanyuma abantu baza aratangara ati, ninde ubabwiye guhunga umujinya ugiye kuza? Hano wenda reka nsobanureho gato, guhunga umujinya ugiye kuza biratangaje kumva. Sinzi niba abantu benshi bajya babisobanura. Kuri uyu murongo wa karindwi ngo abonye abafarisayo n'abasadukayo benshi bazanywe no kubatizwa, arabaza ati, mwa bana b'inshiramwe, ninde wababuriye ngo muhunge umujinya uzatera? Hano umujinya uzatera, namwe mutekereze, umuntu witwa Yohana umubatiza ni integuza iteguriza Yesu, ariko noneho yamutegurira Yesu imutegurira inzira, ikavuga ngo ninde ubabwiye guhunga umujinya ugiye kuza? Kandi ubutumwa yari yahawe kuvuga bwari ubutumwa bwo kubwira abantu ngo nimwihane kuko ubwami bw'Imana buri bugufi. Rero ikindi kintu gitangaje ni uko na Yesu amaze kuza, nawe yabwirije avuga ngo nimwihane kuko ubwami bw'Imana buri bugufi. Ni ukuvuga ngo Yohana umubatiza aza
yaje mbere ya Yesu yavuga ngo nimwihane kuko ubwami bw'Imana buri bugufi. Noneho ushobora guhita utekereza, hari n'abantu babitekereza gutyo bakavuga bati nibyo Yesu Yohana Umubatiza yabwiraga ngo bihane kuko ubwami bw'Imana buri bugufi, kubera ko Yesu naza ubwami bw'Imana buzaba buje. Ariko nanone ngira ngo murabizi nk'ababaye muri Gatolika cyane n'abarimo n'ubu ngubu, murabizi isengesho rya Dawe wa twese ni isengesho rivuga ngo Dawe wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Ni ukuvuga ngo hari ibintu bimwe bisaba gutekereza, hari kugira ngo wumve nyine n'icyo ijambo ry'Imana riri kuvuga. Ntabwo mvuga gutekereza bitandukanye n'icyo ijambo ry'Imana riri kuvuga, ahubwo kugerageza gukora, kwibaza ngo ese niba Yohana Umubatiza yaraje abwiriza ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana buri bugufi, ushobora guhita utekereza ati niba Yohana Umubatiza yaraje gutegurira Yesu, ubwo nyine bari kwihana kandi ubwami bw'Imana buri bugufi, ubwo ni Yesu wari ugiye kuza. Ariko noneho Yesu nawe aje aza abwiriza gutyo, araza abwiriza ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana buri bugufi. Mu yandi magambo, akomeza mesaje ya Yohana Umubatiza, kandi mesaje iganisha ku bwami. Hari ikintu cyitwa cyumvikana ko icyo babwirwa ni ubwami bwenda kuza, bugiye kuza. Na Yesu aravuga ubwami bugiye kuza. Yesu agiye kwigisha intumwa ze, bamubajije ngo twigishe gusenga, kuko n'intumwa zo kwa Yohana Umubatiza zirasenga. Nababwiye ko hari amagambo menshi ya Bibiliya ndi buvuge, ariko ntari busome kuko ntabwo naza kubashyiriraho ibyanditswe byinshi. Ariko ndagenda mbivuga, n'ibindi ndagenda mbivuga kuko dukomeza kuganira. Noneho Yesu aravuga nawe ati nimwihane kuko ubwami bw'Imana buri bugufi. Abigishije gusenga arababwira ngo musenge ngo Dawe wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Mu yandi magambo, Yesu ashimangiye cya kintu Yohana Umubatiza yaje abwiriza, nawe nicyo aje abwiriza. Hanyuma nanone ni nacyo bari gusaba, bari gusaba Imana ngo ubwami bwayo buze, bishatse kuvuga ko ubwami bwayo bwari butaraza, ngira ngo birumvikane. Hanyuma nanone ngo ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru, ngira ngo twese hano tutagiye mu bintu byinshi birebire, twese hano turabizi ko ibyo Imana ishaka bitaba mu isi nk'uko biba mu ijuru. Kuko biramutse biba mu isi nk'uko biba mu ijuru, byaba bishatse kuvuga ko inosi ari igishushanyo cy'uko ijuru rimeze. Byaba bishatse kuvuga ngo niba hano mu isi turi kubabara, ubwo no mu ijuru bari kubabara, kuko ubwo ibyo Imana ishaka byaba biri kuba mu isi nk'uko biba mu ijuru. So niba twemera ko mu ijuru ibiri kuba ibibaye atari ibi turi kubona mu isi, bishatse kuvuga ko iryo sengesho ry'ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru ritarasohora. Bishatse kuvuga ko n'iryo sengesho ry'ubwami buze, bishatse kuvuga ko butaraza, ngira ngo namwe muhita mubyumva. Ku murongo wa munani aravuga ngo nuko mwere imbuto zikwiriye abihanye. Ntimukibwire muti dufite Aburahamu niwe sogokuruza, ndababwira yuko Imana ibasha guhindurira Aburahamu abana muri aya mabuye. Umurongo wa 11 aravuga ngo njyeweho ndababatirisha amazi ngo mwihane, ariko uzaza hanyuma yanjye andusha ubushobozi, ntibinkwiriye no kumutwaza inkweto, niwe uzabatirisha umwuka wera n'umuriro. Hano tubonye imibatizo ingahe? Itatu. Tubonye imibatizo itatu. Aravuga ngo njyewe ndababatirisha amazi ngo mwihane. Murumva intego y'umubatizo wa Yohana? Ibintu byose ni byiza ko tubibona mu byanditswe.
ntabwo hari ikintu abafaransa bita mu gifaransa bita speculer. Ntabwo nshaka ko tujya guspecula speculation, ahubwo niba uri kwiga ijambo ry'Imana, soma icyo ijambo ry'Imana riri kukubwira. Hanyuma niba atari ko ubyumva, ukosore imyumvire yawe. Niko tugomba kwiga ijambo ry'Imana. Haravuze ngo umurongo wa 11 reka nongere ngusubiremo. Aravuga ngo njyeweho ndababatirisha amazi. Kumva ko abatirisha amazi. Ngo mwihane. Reka nsome mu Cyongereza turebe uko aya magambo avuga. Mu Cyongereza mu Cyongereza niho ndi gushaka umurongo aho uri kugira ngo twumve ano magambo uburyo ayasobanura. Matayo igice cya mbere igice cya gatatu Matayo igice cya gatatu umurongo wa 11. Aravuga ngo I indeed baptize you with water unto repentance. Baptize you with water unto repentance. Ni ukuvuga ngo the purpose, intego y'uwo mubatizo wa Yohana ni ukugira ngo abantu bihane. Ngo ndababatirisha amazi ngo mwihane. Hanyuma aravuga ngo ariko uzaza hanyuma yanjye andusha ubushobozi, ntibinkwiriye no kumutwaza inkweto, niwe uzabatirisha umwuka wera n'umuriro. Hano hari akabazo abantu benshi bajya bibaza, ariko nanjye nakibaza, nawe nakakubaza. Aravuga ngo uzaza azabatirisha umwuka wera. Mu yandi magambo, uzaza tubonye ko uwa mbere Yohana abatirisha amazi kugira ngo bihane. Hanyuma uwa kabiri aza abatirisha umwuka wera n'umuriro. Reka mbabaze ikintu nako mberekaka. Mwiga Ikinyarwanda hari ibintu twize byitwa icyungo. Icyungo ni akajambo kunga amagambo abiri gafata ibintu bibiri. Nk'ubu ushobora kuvuga ngo Kamanzi na Eric, iyo na ni icyungo. Niba ntabyibeshye ne niba ntabivuze nabi ariko ni icyungo. Karaza gufata ibyo bintu bibiri kabyumva kabishyira hamwe. Iyo mvuze ngo Kamanzi na Eric, nuvuga ngo abo bantu babiri ni abantu nyine. Ariko noneho hano baravuze ngo uzaza azabatirisha umwuka wera n'umuriro. Hari abantu hano bashobora guhita batangira gutekereza ati se uyu ni umuntu yigisha gute, ko numva wagira ngo agiye kubigira siyansi, kubera ko ndi gushaka gutsimbarara ku cyungo kuko ari akantu kavuga n'umuriro. Hari uburyo bubiri ushobora kubyumva, umwuka wera n'umuriro. Ashobora kubatirisha ibyo bintu bibiri icyarimwe ku muntu, akabatirisha umwuka wera akabatirisha n'umuriro, cyangwa bikaba bisobanuye ko bamwe batirisha umwuka wera abandi akababatirisha umuriro. Murumva ko ibyo bintu bibiri bishoboka. Ashobora gufata abantu bamwe akaba senariyo ebyiri, uburyo bubiri bushoboka hano Yesu azabatirisha. Nuvuga ngo azabatirisha umwuka wera n'umuriro. Nuvuga ngo abo bantu bazaba babatijwe mu mwuka wera no mu muriro en même temps. Cyangwa bikaba bisobanura ko ari imibatizo ibiri none ikaba igiye kuba itatu. Hakaba hari umubatizo w'amazi wo kwihana ibyaha, hakaba hari umubatizo w'umwuka wera, hakaba hari n'umubatizo w'umuriro. Reka ngende kuri senariyo ya mbere. Umwuka wera, umubatizo w'amazi wo twawumvisha nta kibazo ufite. Umubatizo w'amazi wo kwihana ibyaha twawubonye wa Yohana umubatizi. Noneho nitufata senariyo ya kabiri y'umubatizo w'umwuka n'umuriro bifatanyirije hamwe biri hamwe, ubwo bivuze ko Yesu we nabatiza azafata Petero amubatirisha umwuka wera n'umuriro, afate Edi amubatirisha umwuka wera n'umuriro, afate Kamanzi amubatirisha umwuka wera n'umuriro. Ariko
nitujya kuri senario ya gatatu azafata Kamanzi amubatirisha umwuka wera hanyuma afate Edi amubatirisha umuriro. Ndaza kubasobanurira impamvu ndi kubivuga gutyo. Umurongo wa 10 aravuga ngo intara ye iri mu kuboko kwe kandi azeza imbuga ye cyane, amasaka ye azayahunika mu kigega, ariko umurama wo azawucanisha umuriro utazima. Ngira ngo ushobora guhita ubona impamvu ari byiza kwiga ijambo ry'Imana utuje utiruka. Ku murongo wa 11 turi kwibaza niba abatirisha umwuka wera n'umuriro. Ku murongo wa 12 umuriro uraje. Reka ndebe mu cyongereza uko bahavuze. Ku murongo wa 12 muco nakaravuga ngo his winnowing fan is his hand and he will throw cyongereza ko kinane gusoma and he will thoroughly clean out his threshing floor and gather his wheat into the barn, but he will burn up the chaff with unquenchable fire. Kuri murongo wa 11 havuze ngo I indeed baptize you with water unto repentance, but he who is coming after me is mightier than I, whose sandals I'm not worthy to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. Tubonye fire hepfo bayisobanura. Ni ukuvuga ngo ninja kuri senario yanjye ya mbere navuze. Senario ndavuze mubona sa nkaho ndi gutsimbararaho, ni uko Yesu Kristo naza azabatirisha umwuka wera, abandi ababatirisha umuriro. Ku murongo wa 12 asa nkaho bidusobanurira ngo intara ye iri mu kuboko kwe kandi azeza imboga ye cyane, amasaka ye, amasaka ni ikintu cyiza. Muri kubyumva ni umusaruro. Amasaka ye azayahunika mu kigega. Uyu murongo ni uwuhuza n'uwo haruguru, kuyahunika mu kigega ni ukuvuga ngo ni ukuyashyira ahantu hari safe, ahantu heza hizewe. Ariko umurama ngira ngo murawuze ko ari twa tundi iyo bari ku hajya babyita gute kugosora ngira ngo niko babyita bari gutandukanya utuntu tutari amasaka bayahuye bagatandukanya utuntu tutari amasaka turiya tuguruka nitwo bita umurama usanga turi hasi cyane noneho ngo ariko umurama wo azawucanisha umuriro utazima. Ushobora kwibaza impamvu Yesu afashe kuva ku murongo wa 11 nako Yohana afashe umurongo wa 11 n'uwa 12 akabihuza uku nguku muri buno buryo. Ni kubera ko senario yanjye ndi gutekereza ndi gushaka nawe wumve ni kubera ko kubatirisha ni kubera ko Yohana azabatirisha amazi kugira ngo abantu bihane hanyuma Yesu abatirisha umuriro abihanye nuko abatirisha umwuka wera abizeye hanyuma batizeye aba batirisha umuriro. Nibyo hano yavuze ngo umurama nako ngo amasaka azayahunika mu kigega donc ahantu heza hari safe ariko umurama donc bya bindi by'imyanda bigiranwa n'abatizeye umurama wo azawucanisha umuriro utazima. Reka tujye dufasha aha ngaha tubikomeze tugende. Ndabizi neza ko hano hahise havuka ibibazo byinshi kandi turaza kubiganiraho muraza kubaza nange mumbwire uko mubyumva dukomeze kuganira. Ntabwo nibyo nababwiye ngitangira nti ntabwo ari ihame ngo duhita tubifata gutyo tugomba kubiganiraho tukareba niba koko ari by'ijambo ry'Imana riri kuvuga. Reka dukomeze ku mubatizo wa Yohana tujye muri Mariko igice cya mbere umurongo wa mbere kugera ku wa gatanu. Muri Mariko igice cya mbere umurongo wa mbere kugera ku wa gatanu haranditse ngo itangiriro ry'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo umwana w'Imana nk'uko byanditswe n'umuhanuzi Yesaya ngo nuko ndenda gutuma integuza yanjye mbere yawe izatunganya inzira yawe. Ijwi ry'urangururira mu butayu no
nsomye nabi ngo nk'uko byanditswe n'umuhanuzi Yesaya ngo nuko ndenda gutuma integuza yanjye imbere yawe izatunganya inzira yawe. Murongo wa gatatu, ijwi ry'urangururira mu butayu ati nimutunganye inzira y'Uwiteka, mugorore inzira ze. Murumva ko ari ibintu byo kwitunganya, mutunganye inzira y'Uwiteka, mugorore inzira ze. Umurongo wa kane, niko Yohana yaje abatiriza mu butayu, abwira abantu iby'umubatizo wo kwihana ngo bababarirwe ibyaha. Murongo wa kane, reka muwusome kuko uranditse kuri screen. Sinzi niba muri kubibona kuri screen zanyu. Umurongo wa kane avuga ngo niko Yohana, mwibuke ko hejuru twabonye muri Matayo igice cya gatatu twabonye umubatizo wa Yohana ko ari umubatizo wo kwihana ibyaha. Ntabwo ibyo twasomye, njya no kubishaka mu Cyongereza. Impamvu wenda abantu batamenyereye bino bintu byo kwiga ijambo ry'Imana witonze, impamvu tujya gushaka mu Cyongereza hari ukuntu amagambo y'Ikinyarwanda aba yarabaye make kubera ko tutaba dufite amagambo menshi avuga ku bintu. Ngira ngo murabizi, iyo tuvuga minisitiri, iyo tuvuga ni ibintu byinshi cyane, iyo tuvuga guverinoma ni ibintu byinshi cyane, urumva ko hari indimi zindi. Niyo mpamvu aya magambo ntabwo tuba tuyafite mu Kinyarwanda, usibye ko tushatse twayabona mu Kinyarwanda. Ariko noneho hano impamvu mpita njya mu Cyongereza ni ukugira ngo ndebe niba iri jambo nsomye mu Kinyarwanda niba no mu Cyongereza koko ari ko rivugwa, kandi gusoma Icyongereza cyitwa King James. Ku murongo wa kane haravuga ngo niko Yohana yaje mu butayu, yaje abatiriza mu butayu abwiriza. Twabonye umubatizo wa Yohana wari wo, umubatizo w'amazi wo kwihana ibyaha. Noneho mu murongo wa kane niko Yohana yaje abatiriza mu butayu abwiriza abantu iby'umubatizo wo kwihana ngo babarirwe ibyaha. Hano tubonye ko umubatizo wa Yohana ari umubatizo wo kwihana ngo bababarirwe ibyaha. Mu yandi magambo, iyo babatizwaga babaga bababariwe ibyaha. Ngira ngo nawe ni kuki ukumvise. Niba atari ko ukumvise, ukandika ahantu cyangwa ukanotinge uze kubaza. Umurongo wa gatanu ngo batuye mu gihugu cy'i Yudaya n'ab'i Yerusalemu bose barahaguruka baramusanga, ababatiriza mu ruzi Yorodani, bavuga ibyaha bakoze. Ngo abatuye mu gihugu cy'i Yudaya n'ab'i Yerusalemu bose barahaguruka baramusanga, ababatiriza mu ruzi Yorodani, bavuga ibyaha bakoze. Ngira ngo murabyumva, bavuga ibyaha bakoze. Yababatirije mu ruzi Yorodani bavuga ibyaha bakoze. Hano biri gushimangira ko umubatizo wa Yohana ari umubatizo wo kwihana ibyaha. Mu yandi magambo, uwabaga yemeye kubatizwa yabaga ababariwe ibyaha bye. Naka nako kanotinge niba utagasobanukiwe kugira ngo uze kukabaza mu bibazo. Umurongo wa gatanu hano urarangiye, reka turebe ikindi cyanditswe cyo ku ntumwa. Noneho intumwa hano, mwibuke ko hano impamvu avuze ngo tujye ku ntumwa, Yohana nawe ni intumwa. Yohana umubatiza ntabwo ari intumwa, sorry. Ngiye kumwitiranya na Yohana wundi umwanditsi w'ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana. Uyu ni Yohana umubatiza, ntabwo ari mu ntumwa 12. Noneho tugiye kureba Yohana umubatiza, mwibuke ko Yohana umubatiza yanapfuye Yesu atarapfa, yapfuye mbere ya Yesu. Mu yandi magambo, bivuze ko umubatizo wa Yohana umubatiza wari umubatizo wa mbere yo gupfa kwa Yesu, kuko yawukoze mbere yo gupfa kwa Yesu. Ariko mwibuke ko n'abandi bakomeje kubatiza n'intumwa zarabatizaga, zikabatiza uyu mubatizo nyine wa Yohana. N'intumwa zarabatizaga, umurongo uvuga ko intumwa zabatije nawo urahari, wenda nitugerageza kubishaka turaza kuwushaka tuwubone. None tugiye ku umubatizo intumwa zabatizaga. Hano impamvu ngiye ngo intumwa zabatizaga, ntabwo nirengagije ko na mbere yo gupfa kwa Yesu intumwa zarabatizaga. Ahubwo ndashaka kuvuga umubatizo intumwa 12 zabatije nyuma yo gupfa kwa Yesu, akazuka nyuma y'iminsi itatu, sibyo? Akamarana nabo iminsi 40, ngira ngo turi mu bihe hajya Pentekote ntihabaye mu minsi ishize. Akazamuka mu ijuru nyuma y'iminsi 40,
nyuma y'iminsi amaze kuzamuka ajya n'ingahe, niba ari 10, niba ari ingahe, ntabwo mbyibuka, ariko wenda muraza kunyibutsa. Amaze kuzamuka nyuma y'iminsi, muri koko yababwiye ngo bategereze mu cyumba cyo hejuru, aravuga ngo bategereze umwuka wera, nabamanukira bazahabwa imbaraga zo kumuhamya uhereye Yudaya, uhereye Yerusalemu, ukajya n'i Samariya, ukajya no ku mpera z'isi. Mwibuke ko yari yarabatumye ababwira ngo nimugenda, umugende ngo muhindure abantu bose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Niko yababwiye, niko yasize ababwiye. Ibyo biri muri Matayo 28, umurongo wa 18 kugera ku murongo wa 20. Avuga ngo mugende mu mahanga yose, umwigishe abizera, mubabatize mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Iyo ni Matayo, ni Matayo 28, umurongo wa 18 kugera ku murongo wa 20. Avuga ngo yahise avuga mu murongo wa 20 ngo ndi kumwe namwe kuva none kugeza ku mperuka z'ibihe. Noneho ibyakozwe n'intumwa igice cya kabiri, umurongo wa 37 kugera ku murongo wa 39. Hano ni cya gihe intumwa zari zamaze kuzura Mwuka Wera, bavuga mu ndimi zitandukanye. Iby'indimi twarabivuze, ariko nako reka mpite nongera nkubitemo. Bavuga mu ndimi zitandukanye, bavuga mu ndimi zitandukanye. Abantu bari bari aho bakumva ibyo bavuga. Reka mwihangane, mwihangane ngire gutya. Njya kuri icyo cyanditswe kugira ngo ngisome. Ngiye gushaka Bibiliya online. Byakozwe n'intumwa, nari ndi kurebera hatariho. Byakozwe igice cya kabiri, byakozwe igice cya kabiri, haranditse ngo uko Mwuka Wera yamanukiye intumwa. Umunsi wa Pantekote bose bari bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima, nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo. Harakomeza ngo haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro. Ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa Umwuka Wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko Mwuka yabahaye kuzivuga. Umurongo wa kane avuga ngo bose buzuzwa Umwuka Wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko Mwuka yabahaye kuzivuga. Gatanu, mwumve, buri gihe iyo uri gusoma Bibiliya ugomba gukora icyo bita ese ibintu bikurikirana bite? Biri gukurikirana bite? Umurongo wa gatanu, handitse ngo muri Yerusalemu habaga Abayuda b'abaturage b'abanyadini bari baturutse mu mahanga yose ari mu isi ari munsi y'ijuru. Nuko muri Yerusalemu hari abantu baturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru. Mbasobanure neza, ni nka kuriya Abayisilamu bajya Maka buri mwaka. Rero nabo Abayuda hari igihe bazaga muri Israeli nk'uko umunsi wa Pantekote, nk'uko hano byari bimeze. Umurongo wa gatandatu ngo uwo muriri ubaye, abantu benshi baraterana batangazwa n'uko umuntu wese yumvise ababandi bavuga ururimi rwabo. Nakomeje gutanga urugero rwa Kamanzi. Reka mvuge ngo Kamanzi niba yaravuye muri Turukiya uwo munsi wa Pantekote yumvise ururimi rwo muri Turukiya. Olivier niba yaravuye Antioche ubwo yumvise ururimi rwo muri Antioche. Reka mvuge gutya ngo Edi niba yaravuye i Kigali ubwo yumvise Ikinyarwanda. Bobi Wine niba yaravuye muri Uganda ubwo yumvise Ikigande. Uwo wari uvuye muri Tanzania yumvise Igiswahili. Wari uvuye muri Afrika y'Epfo yumvise Ikizulu. Ndi kugerageza
kuvuga ntabwo mvuga ko bari bavuye aho ngaho, ariko ndi kugerageza kukumvisha uko byagenze ku murongo wa karindwi. Ngo barumirwa bose baratangara bati mbese aba bose bavuga si Abanyagalilaya? Ni Abanyagalilaya. None se ni iki gitumye twese tubumva bavuga indimi z'iwacu za kavukire? Ngira ngo birasobanutse. Bibiliya ibisobanutse. Umuntu uzakubwira ko birigoye azaba ashaka nko kukumanipira, nko kukumanipira kugira ngo agukoreshe ibyo ashaka. Ariko Bibiliya ntabwo nawe waba uri Imana, reka mbivuge gutya, ntabwo waba uri Imana ngo ube ushaka ko abantu bamenye ukuri kw'ijambo ryawe, nurangiza uri complique, uri komeze ku buryo badabasha kuryumva. Ntibishoboka. Ni ukuvuga ngo Bibiliya, pasteur niwe ukunda kubivuga, pasteur niwe ujya uvuga ngo Bibiliya ngo nicyo gitabo cyonyine ngo umuntu ngo asoma ariko umuntu wacyanditse. No, izindi ibindi bitabo byose urabisoma ukabandika igitabo cyanditswe na Edi ukagisoma, ariko wenda Edi yaranapfuye mutari kumwe. Ariko Bibiliya nicyo gitabo usoma uri kumwe n'uwacyanditse, kubera ko muba muri kumwe, Imana nyine ibera hose icyarimwe. Noneho baravuga ngo mu murongo wa karindwi ngo barumirwa bose baratangara bati mbese aba bose bavuga si Abanyagalilaya? None se ni iki gitumye twese tubumva bavuga indimi zacu za kavukire kandi turi Abapariti n'Abamedi n'Abanyeramu n'abatuye i Mezopotamiya n'i Yudaya n'i Kapadokiya n'i Ponto no muri Aziya n'i Furugiya n'i Pamfiliya no muri Egiputa no mu gihugu cy'i Libiya gihereranye n'i Kurene n'Abaroma b'abashitsi n'Abayuda n'abakomeza idini yabo kandi n'Abakirete n'Abarabu turabumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi z'iwacu. Bose barumirwa bibayobeye barabazanya bati mbese ibi ni ibiki? Abandi barabanegura bati basinze ihira. Reka ndeba kano kantu, murongo wa 11. Ya murongo wa 12. Murebe murongo wa 12 hano na highlightinze. Ngo bose barumirwa bibayobeye bazanye bati mbese ibi murongo wa 11 nashakaga ngo n'Abakireti n'Abarabu turabumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi z'iwacu. Reka twumve ikintu kibintu bibiri hano dukuramo. Bano bantu bavuze indimi za kavukire za bariya bantu nk'uko nabisobanuye. Ni ukuvuga ngo Umugande yumvise Ikigande, Umunyarwanda yumvise Ikinyarwanda, Umurundi yumvise Ikirundi, Umuzuru yumvise Ikizuru, Umushi yumvise igishi, umuhima yumvise igihima, gutyo niko hano tubibonye. Noneho ikindi kintu gikomeye nshaka ko mwumva hano ni ku murongo wa 11 ngo kandi n'Abakirete n'Abarabu no izindi ndimi bari kuvuga ngo turabumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi z'iwacu. Bavugaga iki? Bavugaga ibitangaza by'Imana, bavugaga ibitangaza by'Imana. Mu Cyongereza bavuga ngo the mighty deeds of God in our own tongues, in our own languages. Bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi z'iwabo. Mwumve ikintu kimwe, ntabwo ari no kuvuga indimi gusa, ahubwo ni n'ibyo bavuga. Bavuga ibitangaza by'Imana. Mu yandi magambo, Imana yabahaye imbaraga zidasanzwe zo kubwiriza ubutumwa bwiza, babwira abo bantu mu ndimi z'iwabo kugira ngo babashe kumva. Imana yashakaga ko mesaje yayo ipasa babyumva kandi bakabyumva mu rurimi rw'iwabo rwa kavukire, sibyo? Hatagira n'umisinga, hatagira n'ubura amakuru nk'uko ndi kuvangavanga ngo kumisinga, hatagira utagira icyo asobanukirwa kubera ko bamubwiye mu rurimi rutari rwa kavukire, ngo kandi ngo bumva ibitangaza by'Imana. Mu yandi magambo, iyo uri kwiga Bibiliya, ijambo iyo rije bwa mbere ureba ahantu bwa mbere ryavuzwe. Ahantu bwa mbere ryavuzwe ni ryari bwa mbere indimi zavuzwe? Iki kibazo nshaka kukibaza kigahita kibananira. Ntabwo na deviatinze by the way. Turi kumwe, turi ku murongo kandi iminota ndi kuyibona, ndaza kubaha iminota 40 yose yo kubaza ibibazo kugira ngo tusobanukirwe. Ariko tuzakomeza kwiga ijambo ry'Imana. Njya nkunda kuvuga ngo nta kintu kitwirukansa, nidushaka tuzamenye ijambo, tuziga ijambo ry'Imana imyaka 40, n'ubundi tuzagiga kugeza tupfuye. Nituzafata dufite imyaka 100 tuzaba tukiri kwiga ijambo ry'Imana kandi tuzaba turi kwiga iyi Bibiliya nyine, ntabwo izahinduka. So nta kintu kiba kitwirukansa rwose
hano ubwo Imana iba yambwiye ngo ngomba kurangiza Bibiliya, reka reka niyo nasomye 50 byo kuyirangiza, ariko nkayisomye 50 nkayumva. Hano hambere bavuze indimi, ubundi mwibuke ko abantu ku isi bavugaga ururimi rumwe, mwari mubizi, murabizi, bavugaga ururimi rumwe. Ngo hanyuma ngo ku munara wa Babeli baravuga ngo twiyubakire umunara tuzamuke hejuru twiyubakire izina mbese tugere no ku Mana. Ngo kora ko ngo abantu ngo bari bahuje umutima, iyo 50 yose sindi buyisome kugira ngo tudatsinde, kuko ko abantu bose bari bahuje umutima ngo ntago havuga amagambo ntekereza nyine ko batari kugera mu ijuru, nawe murabyo ko batari kugera mu ijuru, mu ijuru se ni ntago bari kuhagera. Ariko icyo Imana yavuze ngo bari bahuje umutima ngo kandi ngo ntacyabananira kora ko bari bahuje umutima, hanyuma kugira ngo Imana bareke kubikora ibyo bintu ngo isobanya indimi zabo, nibwo bwa mbere ijambo indimi ryavuzwe. Nibwo bwa mbere ijambo indimi ryavuzwe, ni ukuvuga ngo umuntu yasabaga itafari akamusaba ngo mpa itafari, kubera ko avuze ngo mpa itafari ni nko kuba ugiye ku muturage nko ku muturage utarigeze wiga ugahita umubwira ngo give me that brick, cyangwa ukamubwira ngo harya brick ni brick, cyangwa reka mvuge amazi, numva icyo cyongereza kiri kunshika, akamubwira ngo bring me that water, undi cyangwa akamubwira ngo don't mow the lawn, kandi ari umuturage utarigeze wiga uri mu cyaro uzi Ikinyarwanda cyonyine, yamuha iki? Noneho icyo gihe baba birabavanga, umuntu yasaba itafari umuntu ntamuha itafari akamuha amazi, yasaba amazi akamuha ibuye, biravangavanga bahita baratatana. Noneho bahita bajya mu bihugu bitandukanye, abahuje ururimi bajya hamwe, abahuje urundi rurimi bajya hamwe, niko Bibiliya ivuga. Hano ndi kuvuga Bible point of view, ntabwo ndi kuvuga uko siyansi ibivuga, ntabwo ndi kuvuga, hano ndi kuvuga Bibiliya kuko niyo ndi gusobanura. Abo bantu bose abafite abahuye ururimi abahuje ururimi, ni ukuvuga ngo abavuze Ikinyarwanda bahita bajya mu Rwanda. Ntabwo nshatse kuvuga ko Abanyarwanda bari bahari, no I don't think, ntabwo ntekereza ko bari bahari. Abahuje ururimi rumwe bajya mu ruhande rumwe, ubwo baba igihugu. Abahuje urundi bajya mu ruhande rumwe, ni uko indimi zabaye ku isi. Ahandi hantu ha kabiri havuze indimi ni hano. Hambere havuze indimi, mwumvise ibyo bahakoze, Imana yarabatatanyije bavuga indimi zitandukanye, kandi imbere bavugaga ururimi rumwe. So, ahandi ha kabiri hano havuga indimi ni hano. Ku munsi wa Pentekote, Umwuka wera amaze kubamanukira, amaze kubuzura, bavuga indimi z'abantu bari bateraniye aho ngaho. Muri kumva ko hari senariyo imwe nka ya yindi yo kuri Babeli. I Babeli bavuze indimi zitandukanye, n'intumwa nazo zari zifite ururimi rumwe. Niyo mpamvu bavuze ngo abasabanyagarira bari bafite ururimi rumwe rw'Ikiyuda, niko bagombaga kuvuga, ariko Imana ibaha ubushobozi budasanzwe bwo kuvuga indimi nyinshi zitandukanye. Bahita babwiriza ubutumwa ngo bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi zitandukanye. Ikindi purpose, intego yo kuvuga indimi yari iyi, kwari ukugira ngo b'Abanyagalilaya babashe kugeza ubutumwa n'ahandi. Bari kubugezayo bate? Bavuga Ikigalilaya. Bari kubanza bagafata imyaka itatu yo kwiga ururimi, kugira ngo mujya mwumva abantu bajya kwiga mu Burusiya, abantu bajya kwiga mu Budage. Ntabwo uhita wiga, ubanza gufata imyaka nk'ibiri itatu yo kwiga ururimi. Tekereza noneho Petero agiye kuvuga ubutumwa mu Burusiya, akabanza agafata imyaka itatu yo kwiga ururimi, ubwo azatangira kuvuga ubutumwa bwa mbere ku mwaka wa gatatu. Kandi intego y'Imana kwari kugira ngo ubutumwa bwiza bugere ku bantu bose. So, niyo mpamvu yahabwa ubushobozi budasanzwe bwo kuvuga indimi z'aho bageze. Yagera ku bavuga Igiswahili agahita avuga Igiswahili, yagera ku bavuga Icyongereza agahita avuga Icyongereza, yagera ku bavuga Igifaransa agahita avuga Igifaransa. Ni uko nguko, niyo wari intego, niyo mpamvu kugira ngo bamamaze ubutumwa bwiza bw'Imana. Ibindi biba bije kuba ibihimbano, niyo mpamvu usanga bitaboneka ubusobanuro muri Bibiliya. Mu yandi magambo, uyu munsi mu Rwanda nk'Abanyarwanda ntabwo ushobora kuba uri mu itorero ry'Abanyarwanda ngo Imana iguhe kuvuga indimi, ntibishoboka. Yaba izi guhera iki? Kandi Abanyarwanda bumva Ikinyarwanda, nimwumva ko n'Icyongereza kiri kunshanga nkibagirwa niba bavuga niba brick ari Icyongereza cyangwa niba ari brick, byari byanyibagirwa, ndaza kubitekereza neza nyine. So, naho ngaho, ariko mu Kinyarwanda byose biba byumvikana, ni itafari. So, ntabwo rero
mu rusengero rwo mu Rwanda Imana ishobora gutanga impano yo kuvuga indimi kandi bari kuvuga ikinyarwanda. N'ahantu hose bavuze indimi muri Bibiliya uzahagenzure bavugaga indimi hari abantu b'ubwoko butandukanye. Nta na rimwe indimi zavuzwe hari Abayuda bonyine, nta na rimwe indimi zavuzwe hari abantu b'ubwoko bumwe. Ahantu hose indimi zavuzwe muri Bibiliya haba hari abantu b'ubwoko butandukanye. Iyo mpano igomba gukora kubera ko hari abantu b'ubwoko butandukanye. Ako ngakubwira ngo karumvikanye. So reka njya kuri wa murongo wanjye rero nashakaga. Reka nsubire kuri PowerPoint. Nsubire kuri PowerPoint yanjye. Nsubire kuri wa murongo ngira ngo n'umuntu tutiganye inyigisho y'indimi asa nk'uhise yumva icyo twize. Okay, byakuzwe n'umwe gice cya kabiri murongo 39. Harabanga abo bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima. Donc yababwiye bya bindi bitumwa bwiza kwa kundi babwiye ababwira uko bishe Yesu bagize gute ngo abantu bumvise ibyo bacumita mu mitima nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati nakangire slide show. Yes. Abo bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati bagabo bene data mbese tugire dute no barabaje tugire dute ko ibyo bintu bidukinise mu mitima ko twumva twiciye umwami twiciye mesiya ari wowe wari waje none tukaba tumwishe dukora iki Petero umurongo wa 34 Petero yabasubiza ati ni mwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu. Does it sound familiar to what we've seen before? Yes. Ntabwo mwumva ko bisa n'ibyo twabonye. Mwibuke ko Yohana umubatiza ngo yaje abatirisha amazi kugira ngo bihane. Umubatizo wo kwihana ibyaha. Twabibonye nanone ko ngo abantu ngo bazaga ngo akababatiza ngo bavuga ibyaha byabo. Nibyo twabonye muri Mariko igice cya mbere umurongo wa mbere kugera kuwa gatanu. Murabyibuka. Okay. Noneho Petero arabasubiza ati 38 ni mwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kubabarirwa ibyaha bya kandi namwe muzahabwa iyi mpano y'umwuka wera kuko isezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'umwami Imana. Mwabonye ano magambo aya aya magambo aya ndi gushyiraho suri. Umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kubabarirwa ibyaha bya umubatizo. What if it's a purpose cyangwa the objective cyangwa intego yo kubatuma bababarirwa ibyaha nk'uko twakomeje kwibaza no kunyuma yo kuzuka niko tubibonye umubatizo uri linked ku kubabarirwa ibyaha. Reka nsoreze ahanga iyi niyo slide ya nyuma ngiye gusorezaho. Iyi niyo slide ya nyuma ese mbabaza ikibazo ndabona turi bukomeze wenda muri discussion ntabwo mubona ko meaning ubusobanuro duha umubatizo uyu munsi w'amazi butandukanye n'ubusobanuro Bibiliya iha umubatizo. Mwaba mwabibona abenshi baravuga ngo tubatizwa kugira ngo tuvanwe icyatsi nk'umoko ntabwo ari byo twasomye ni ukugira ngo bababarirwe ibya ntabwo ari icya ni ibya for the forgiveness of their sins not sin. Mu cyongereza iyo bavuze sin baba bavuze icya cy'inkomoko bavuga sins bakaba bavuze ibi byaha kwiba kubesha gutukana gusambana kwica bya bintu byose mu cyongereza baba bitandukanye mu kinyarwanda hari ukuntu abasobanuye ikinyarwanda byabagoye bamshyisi byarabagoye icyo gihe kubasha kumva ko hano hantu havuze sin icyaha n'ahandi havuze sins ibyaha byarabagoye niyo mpamvu hose babyise ibyaha. Noneho tugiye ku turi kubumva uyu munsi iyo tubatiza abantu turababwira ngo ni ukubera ngo bakugwe cya cy'inkomoko ariyo mpamvu bamwe babatiza abana abandi bakavuga ngo ni uguhamya ko twizeye. Ntabwo twabonye umurongo n'umwe utwereka ko ari uguhamya kw'abantu bizeye. Ntabwo twabonye ibyo ni ibintu abantu twagiye twihimbira. Noneho
kuri bya bindi twibaza ngo ese umuntu abatizwa ryari, umuntu abatizwa abanza kubyigira umwaka cyangwa se umuntu ahita abatizwa ako kanya, tubona ingero zo muri Bibiliya barahitaga babatizwa ako kanya. Muribuka inkone y'Umunyetiyopiya, baramubwirije aramubwiriza ahita avuga ngo se aya si amazi, niba ari amazi ni iki kimbuza kubatizwa? Ahita aramubatiza. Bo, ntabwo nahita mvuga ngo muhite duhite tubatiza abantu kuko byagorana. Byagorana ntabwo ahantu hose wahita ubona amazi. Ntabwo wazajya uhita udibika umuntu mu mazi atazanye n'imyenda yo guhindura. Wenda wabipanga ukabikora n'ejo cyangwa n'ejo bundi. Ariko icyo tubona hano ni uko bahitaga babatiza ako kanya. Kuko no ku munsi wa Pentecote bahise babatiza ako kanya, abo bantu bose bahise babatiza. So icyo nacyo kirumvikana bahitaga babikora. Ariko tukareba nanone intego, wari umubatizo wo kwihana ibyaha. Ariko uyu munsi ntabwo ari umubatizo wo kwihana ibyaha, ni ukuvuga ngo ni undi mubatizo tugomba gushakira ubusobanuro, kuko atari ko Bibiliya iri kubivuga. Ngira niba mwabibonye. Noneho katureba umubatizo abantu bahinduye bagahita bashaka gushakira igisobanuro cy'umubatizo wo mu mazi. Ni uyu nguyu umubatizo wo mu isezerano rishya, Abaroma igice cya gatandatu umurongo wa mbere kugera ku murongo wa gatatu. Haravuga ngo nuko tuvuge iki? Tugumye gukora ibyaha ngo ubuntu busage? Ntibikabeho. Mpereye ku murongo wa igice cya gatatu umurongo wa mbere, ariko aho byashoreje ntabwo ari uko havugaga, just amasegonda mashiremo Abaroma igice cya gatanu, Abaroma igice cya gatanu, muta nihaye irarangiye, unyihanganire gato. Igice cya gatanu, kamera ku murongo wa 17, ndasoma nihuta ngo kuko ubwo igicumuro cy'umwe, umurongo wa 17 mirongo muri kuhareba ni hano, kuko ubwo igicumuro cy'umwe, ubwo ni igicumuro cya Adamu cyateye ko urupfu rwimirwa n'umwe, urupfu rwimitswe na Adamu, ni nako abahawe ubuntu busesekaye n'Imana yo gukiranuka bazarushaho kwimikanwa ubugingo n'umwe ari we Yesu. Hano ari kuvuga ni contrast muri biriya bintu bita contrast, nako ni muri linguistic mu bintu by'indimi. Contrast ni igihe uri kugereranya. So nk'uko umwe yatumye abantu baba abanyabyaha, niko n'undi umwe yatumye abantu baba abakiranutsi. Murongo wa 18, nuko rero ubwo igicumuro cy'umuntu umwe cyateye ko abantu bose bacirwaho iteka. Igicumuro cya Adamu cyatumye abantu bose bacirwaho iteka. Ndagira ngo nkumenyeshe ko ikizakurimbura, niba urimbutse, ntabwo ari uko wibye, ntabwo ari uko wasambanye, ntabwo ari uko wabeshye, ntabwo ari uko watukanye. Ikizakurimbura ni uko ukomoka kuri Adamu. Murongo cumi, nuko rero ubwo igicumuro cy'umuntu umwe cyateye ko abantu bose bacirwaho iteka, ni nako icyo gukiranuka cyakozwe n'umuntu umwe, uwo ni Yesu, cyahesheje abantu bose gutsindishirizwa bagahabwa ubugingo. Murongo wa 19, kandi nk'uko kutumvira Imana k'umuntu umwe, ubwo no kutumvira Imana kwa Adamu kwateye ko abenshi baba abanyabyaha, niko no kuyumvira k'umwe kuzatera ko abenshi baba abakiranutsi. Kutumvira Imana kwa Adamu kwatumye abantu baba abanyabyaha, no kumvira Imana kwa Kristo kuzatuma abantu baba abakiranutsi. Makumyabiri, makumyabiri. Ariko amategeko yaziye hanyuma kugira ngo ibyaha bigwire. Amategeko yaziye hanyuma kugira ngo ibyaha bigwire, kubera ko amategeko iyo adahari nta cyaha kiba gihari. Si byo? Uyu munsi haramutse hagiyeho itegeko rivuga ko kwambara umukandara ari icyaha, umuntu wese wambaye umukandara yaba akoze icyaha. Ariko uyu munsi mwese mwambara imikandara mukagenda n'umutima utabacira urubanza, ukabanyura n'imbere ya polisi nta kibazo. Ariko haramutse hagiyeho itegeko rivuga ko kwambara umukandara bibaye icyaha, ubwo icyo gihe cyahise kiba icyaha kandi mbere kitari kiri icyaha. Nibyo hano yavuze ngo ariko amategeko yaziye hanyuma kugira ngo ibyaha birwire, nyamara aho ibyaha byagwiriye niho n'ubuntu bwarushijeho gusaga. Mwumva hano impamvu yahise avuga kiriya gice cya gatandatu, kugira ngo nk'uko ibyaha byimitswe n'urupfu, aba ari nako n'ubuntu bwimikwa no gukiranuka buduheshe ubugingo buhoraho ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Nk'uko ibyaha byimitswe n'urupfu, byazanye urupfu, niko n'ubuntu
buzana gukiranuka buduhesha ubugingo buhoraho kubwa Yesu Kristo. Hano rero yaravuze ati ubwo bantu ntago bavuze ko noneho bikorera ibyakora ko twabonye kuko aho ibyaha byaha amategeko aho ibyaha byagwiriye ariho ubuntu bwagwiriye ngo kugira ngo nk'uko ibyaha byimitswe n'urupfu abe nako n'ubuntu bwimirwa no gukiranuka buduhesha ubugingo buhoraho kubwa Yesu Kristo. Hano nta murongo ntabonye. Ok, ndaza kubireba neza. Noneho tujye ku gice cya gatandatu. Ku gice cya gatandatu ariho twari turi. Ku gice cya gatandatu ariho twari turi hano haravuga ngo nuko tuvuge iki? Niho biri. Haravuga ngo nuko tuvuge iki? Tugumye gukora ibyaha ngo ubuntu busage. Kwaho kwabiriye ari ubuntu bwasaze ariko yashoje murongo wa gatanu avuga kwa ibyaha byaguriye ari ubuntu bwasaze noneho dukora ibyaha byinshi kugira ngo ubuntu busage aravuga murongo wa karindwi ngo ntibikabeho aravuga ngo mbese twebwe abapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute twebwe abapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute agiye gusobanura uburyo bapfuye murongo wa gatatu aravuga ngo ntimuzi yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristo twabatirijwe no mu rupfu rwe. Hano ntabwo ari umwotsi w'amazi bari kuvuga abantu benshi bahise bafata kino cyanditswe bahita bavuga ngo amazi tubatizwa uyu munsi ngo ni igishushanyo ko twapfanye na Kristo tukazukana nawe. Ntabwo ari byo, ntabwo ari igishushanyo cy'uko twapfanye na Kristo tukazukana nawe kuko si cyo Bibiliya ivuga. Icyo Bibiliya ivuga ni icyo twabonye, ntabwo ari byo twebwe dutekereza. Hano ku murongo wa gatatu aravuga ngo ntimuzi yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristo twabatirijwe no mu rupfu rwe. Murongo wa kane ngo nuko rero kubw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese aba ari nako natwe tugendera mu bugingo bushya. Ngo nuko rero murongo wa kane kubw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe kugira ngo ubwo twahambanywe nawe mu rupfu rwe kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese aba ari nako natwe tugendera mu bugingo bushya. Ubwo twateranijwe nawe gusangira urupfu nk'urwe niko tuzaba duteranijwe nawe gusangira kuzuka nk'ukwe. Umubatizo hano turi kuvuga ni ugupfana na Kristo no kuzukana nawe kuko mwibuke ko ijambo ry'Imana rivuga mu ba Korinto ba kabiri igice cya gatanu murongo wa cumi n'icyenda haravuga ngo Imana haravuga ngo kuko muri Kristo murongo wa cumi n'icyenda haravuga ngo kuko muri Kristo aribwo ariho Imana yiyungiye n'abari mu isi ntiyaba ikibabaraho ibicumuro byabo. Ngo nuko turatubika ijambo ry'umwuzuro ku murongo wa makumyabiri na rimwe ngo nuko utigeze kumenya icyaha uwo ni Yesu ntiyigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu. Imana yamuhinduye kuba icyaha kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Mu yandi magambo mu gupfa kwa Kristo yishyizeho ibyaha byacu igihano cyari kidukwiriye kuko ibihembo by'ibyaha n'urupfu niko Abaroma gatandatu makumyabiri na gatatu bavuga ibihembo by'ibyaha n'urupfu nivuga ngo igihano cyari kidukwiriye igihano twari dukwiriye kubona Kristo yarakibonye kubera ko ibyaha byacu byamugiyeho. Hanyuma twebwe ngo kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana nivuga ngo gukiranuka kwa Kristo niko duhabwa tumaze kwiyambura gukiranuka kwacu kuko yatwapfanye na Kristo mu rupfu rwe. Nibyo hano ari gusobanura ngo nuko rero kubw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese aho ari nako natwe tugendera mu bugingo bushya. Ubwo twateranijwe nawe gusangira urupfu nk'urwe niko tuzaba duteranijwe nawe gusangira kuzuka nk'urwe. Naho ngaho so iyo ukomeje gusoma reka nsoze iyo ukomeje gusoma uno murongo kuri iki gice nyine wari umurongo wa gatanu twageze noneho tugeze ku murongo wa gatandatu turavuga ngo kandi tumenye iki yuko umuntu wacu wa kera ninde ni Adamu ni twebwe muri Adamu ni twebwe b'abanyabyaha twebwe babandi bafite cya cya cy'inkomoko. Aha murongo wa gatatu ngo kandi tumenye iki yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe
twabambanywe na Kristo. Umuntu wacu wa kera yabambanywe na Kristo kora ko ari we munyabya. Kugira ngo ibano na highlightings muri kubona hari mu bururu. Harimo ngo kugira ngo umubiri w'ibyaha ukurweho. Twe kugumya kuba imbata z'ibyaha. Kuko wapfuye abatsindishirijwe ibyaha. Uwo ni umubatizo turi kubona muri Kristo. Umunsi wo muri Kristo ni ugupfa. Nugupfa ukazuka nugupfa uri umunyabyaha ukazuka uri umukiranutsi niko gupfa kwa niko dupfa muri Kristo ku murongo wa karindwi ngo kuko wapfuye abatsindishirije ibyaha murongo wa munani ngo ariko niba twarapfanye na Kristo twizere yuko tuzabanaho nawe murongo wa cyenda ngo kuko tuzi yuko Kristo amaze kuzuka atagipfa urupfu rukaba rutakimufiteho urutare donc urutabe ni pouvoir power Murongo wa cumi ugo rupfu yarupfuye rimwe risa kubw'ibyaha rwa rupfu Yesu yapfuye yarupfuye rimwe risa kubw'ibyaha ariko ubwo ariho kubw'Imana umurongo wa cumi na kabiri aba ariko namwe mwiyumvamo ko mwapfuye kubyaha mwiyumvamo it's a matter of understanding it's a matter of knowing kwiyumvamo kubyemera kubyakira yavuga ngo ku musaraba Kristo yishyizeho ibyaha byanjye arapfa noneho tuzukana nawe tuzuka turi abakiranutsi tuzuka turi abadafite inenge tuzuka turi abatagawa nicyo Kristo yakoze niwo mumama niwo murimo yakoze niyo mpamvu ubutumwa bwiza bibiliya ivuga ko ari ubusazi kuko biragoye kubyumva amadini yose yo ku isi yigisha ko umuntu agomba kwigwariza agahatana kugira ngo Imana imwemere amadini yose niko avuga ariko Christianisme y'ukuri idini rya Gikristo rivuga ko Kristo yarwanye intambara ya Kristo yapfuye urupfu twari gupfa kugira ngo twe tudapfa nibyo hano tubonye ngaba ariko namwe mwiyumvamo ko mwapfuye ku byaha mukaba muriho ku Mana muri Kristo murongo wa cumi na kabiri noneho ntimukimike ibyaha mu mibiri yanyu izapfa ngo mwumvire ibyo irarikira murongo wa cumi na gatatu kandi ntimuhe ibyaha ingingo zanyu kuba intwaro zo gukiranirwa ahubwo mwitange mwihe Imana nk'abazuke nk'abantu bazuke mwitange mwihe Imana ngo ntimutange imibiri yanyu ngo ntimutange kandi ntimuhe ibyaha ingingo zanyu kuba intwaro zo gukiranirwa ahubwo mwitange mwihe Imana nk'abazuke n'ingingo zanyu muziha Imana kuba intwaro zo gukirana ibyaha ntibikabategeke kuko mudatwarwa n'amategeko ahubwo mutwarwa n'ubuntu nuko tugire dute mbese dukora ibyaha kuko tudatwarwa n'amategeko ari gusobanura ahubwo dutwarwa n'ubuntu ntibikabeho umurongo wa cumi na gatandatu ntimuzi yuko uwo mwihaye kuba imbata zo kumwumvira muri imbata z'uwo mwumvira uwo donc twahindutse imbata za Kristo kuko twumvira Kristo imbata z'ibyaha bizana urupfu kera tukira abanyabyaha twari imbata z'ibyaha bizana urupfu cyangwa izo kumvira imana kuzana gukirana reka mbabwire ikintu kimwe tugomba guhumva hano ngaha ujye asobanura ko twapfuye tukazuka reka mbabwire nk'uko ukiri umunyabyaha cyangwa umunyabyaha atashura ajya kwigiramo ibyaha atabyuka mu gitondo avuga ngo uyu munsi ndakora icyaha uyu munsi ndakora kiriya ndagera muri taxi umuntu nankandagira mpita mvuga ngo gicucu hanyuma ningera ku kazi umuntu nandeba mpita mwimyoza hanyuma ningera hirya umuntu akandeba nabwo ngo ucukira reba iki ntabwo abanza kubipanga ahubwo birikora reka mbabwire ubunyabyaha burikora buraflowinga n'ubukiranutsi rero burikora ntabwo bushyiramo imbaraga iyo bushyizemo imbaraga uba wafirinda nibyo hano ari kuvuga ngo ntimuzi yuko uwo mwihaye kuba imbata zo kumwumvira muri imbata z'uwo mwumvira uwo imbata z'ibyaha bizana urupfu nk'uko abanyabyaha ari imbata z'ibyaha bakora ibyaha batabanje kubyandika ngo babikurikiranye bizana ngo ariko n'imbata zo mwumvira uwo imbata z'ibyaha bizana urupfu cyangwa izo kumvira imana kuzana gukira iyo twumviye imana no kuko twazutse ngo ariko imana ishimwe kuko nubwo mwari imbata z'ibyaha ubwo ni ukuvuga kera mwumvishijwe mubikuye ku mutima murongo wa cumi n'umunani ngo maze mubatuwe ku byaha muhinduke imbata zo gukiranuka muri kumva hose hagomba kuba ububata niba uzajya ukora ibyo gukiranuka kubera ko wabanje kubyandika
urako wabanje kureba hirya no hino uti batambona nkoze icyaha batangira gutye ntabwo burahagera, ahubwo ukora ibyo gukiranuka nk'ubuzima busanzwe nk'uko abanyabyaha bakora ibyaha nk'ubuzima busanzwe, nawe ugomba gukora ibyo gukiranuka nk'ubuzima busanzwe, nta difference igomba kuba hari. Abanyabyaha ni imbata z'icyaha, n'uwavutse ubwa kabiri akaba umwana w'Imana ni imbata yo gukiranuka. Naho so niba hari abantu babyuka mu gitondo bategura ibyaha bari bukore bakabyandika ati ndakora iki nkore n'iki n'iki n'iki, ubwo nawe uzandika ibyo gukiranuka ukora. Ariko niba babyuka biga flowinga, nawe uzajya ubyuka ibyo gukiranuka biflowinga, nibwo buzima twahawe n'Imana. Ngubwo mwari mukiri imbata z'ibyaha mirongo makumyabiri mwatwarwaga no gukiranuka, ntimwatwarwaga no gukiranuka, donc ntabwo gukiranuka kwadutwaraga. Mbese icyo gihe mweraga mbuto ki zitari bibakoze isoni ubu, aravuga icyo gihe tukiri abanyabyaha, amaherezo yabyo akaba urupfu, mirongo makumyabiri. Ariko noneho ubwo mwabatuye ku byaha mukaba imbata z'Imana, mwifitiye imbuto zanyu arizo kwezwa, kandi amaherezo yanyu ni ubugingo buhoraho. Icyo ni cyo Kristo yakoze. Twavuye mu bubata bw'icyaha buzana kurimbuka, tujya mu bubata bwo gukiranuka buzana ubugingo. Ngo kuko ibihano by'ibyaha ari urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu Umwami wacu. Reka nsome icyanditswe cya nyuma, kibanziriza icya nyuma, mpite ntanga umwanya. Murihangana rwose, umwanya wanyu nawumaze, ariko tuzakomeza next time. Nicyo nabonye, nabonye ntatanga ibintu bituzuye, reka ntange ibyuzuye, hanyuma ibibazo turabaza bike bishoboka, hanyuma next time tuzongera tubatume mubaze n'ibindi bibazo bizaba byasigaye. So, reka njye kuri Abakorinto ba mbere. Abakorinto ba mbere igice cya mbere hataraza. Mereka mirongo cumi. Pawulo ahana iteraniro, Pawulo ahana itorero ry'i Korinto kutirema ibice. Mwibuke ko ubu ndi kuganisha ku mubatizo w'iki gihe, ngira ngo abantu bari kunkurikira mwabyumvise aho ngeze. Ndi kuganisha ku mubatizo w'iki gihe. Twabonye umubatizo wa mbere y'umusaraba, tubona umubatizo wa nyuma y'umusaraba ku ntumwa, turi kubona n'umubatizo wundi kwa Pawulo. Ngo ariko bene data, umurongo wa cumi, ariko bene data ndabingingira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ariko bene data ndabingingira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, kugira ngo mwese muvuge kumwe kandi he kugira ibice biremwa muri mwe, ahubwo muhurize hamwe rwose muhuje imitima n'inama. Kuko bene data nabwiwe ibyanyu n'abo kwa Kirowe yuko habonetse intonganya muri mwe. Mirongo cumi na kabiri. Icyo mvuze ngiki, ni uko umuntu wese muri mwe avuga ati njyeweho ndi uwa Pawulo, undi akavuga ati ariko njyeweho ndi uwa Apolo, undi nawe ati njyeweho ndi uwa Kefa, undi nawe ati njyeweho ndi uwa Kristo. Cumi na gatatu. Mbese Kristo yagabanyijwemo ibice? Pawulo ni we wababambiwe cyangwa mwabatijwe mu izina rya Pawulo? Umubatizo uraje. Cyangwa mwabatijwe mu izina rya Pawulo? Niba haraje ibintu byo kubatizwa mu izina, kandi twabonye ko babatiza mu izina, murumva ko ari umubatizo w'iki? W'amazi. Hano ni umubatizo w'amazi ari kuvuga. Aravuga mu mirongo cumi na kane. Nshimira Imana yuko ari nta n'umwe nabatije muri mwe keretse Kirisipo na Gayo. Aravuze Pawulo ngo nta n'umwe nabatije muri mwe keretse Kirisipo na Gayo. Mbese tuvuga ko Pawulo yabatije mu mazi uwitwa Kirisipo, abatiza no mu mazi uwitwa Gayo. Arongeraho kugira ngo hatagira umuntu uvuga yuko mwabatije mu izina ryanjye, kuko Pawulo yabatije mu izina rya Yesu. Mirongo cumi na gatandatu. Icyakora nabatije n'abo kwa Stefano. Abo ni abandi yongeyeho. Uretse abo sinzi yuko hari undi nabatije. Ni amazi ari kuvuga kuko ni umubatizo umuntu abatiza. Kuko undi mubatizo mwibuke ko mwibuke ahantu twahereye, I'm always linking the first to the last. Ndi kugana ndinkinge, ndi kugana mpuzi ibyo twabanjirije n'ibyo turi kugana. Ngo Yohana umubatiza ngo abatirisha amazi, ariko Kristo naza ngo azabatirisha umwuka wera n'umuriro. So ninde ubatirisha amazi? Ni umuntu. Ubatirisha umwuka wera ninde? Ni Yesu. Akanabatirisha n'iki? N'umuriro. Mirongo cumi na gatandatu. Cyakora nabatije n'abo kwa Stefano. So niba yari ababatije, ubu ni umubatizo w'amazi. Uretse abo sinzi yuko hari undi nabatije. Mirongo cumi na gatandatu. Kuko Kristo
cumi na karindwi ari very key. Nguyu muwurebe kuko Kristo atantumye kubatiza, ahubwo yantumye kubwiriza ubutumwa bwiza, ariko ntavugisha ubwenge bw'amagambo kugira ngo umusaraba wa Kristo udahinduka ubusa. Ngo Kristo ntiyamutumye kubatiza, ngo ahubwo yamutumye kubwiriza ubutumwa bwiza atavugishije ubwenge bw'amagambo kugira ngo umusaraba wa Kristo udahinduka ubusa. Niba Pawulo avuga ubutumwa bwiza, akaba avuga ubutumwa twabonye ahandi hambere ko umubatizo ari ingenzi cyane ku butumwa bwiza, uwizera wese agomba kubatizwa. Matayo Mariko 13:15 avuga ngo uwizera akabatizwa azakizwa. Murumva? Nabare baramuje tudukora ikavuga ati umuntu wese wo muri mwe abatizwe mu izina rya Kristo kugira ngo umubabarirwe ibyaha. Urumva umubatizo uri very key, urakomeye, urakaze, ufite imbaraga nyinshi. Ariko hano Pawulo aravuga ngo ntiyantumye kubatiza, ahubwo yantumye kubwiriza ubutumwa bwiza. Mu yandi magambo ashatse kuvuga ko butincludinga umubatizo w'amazi cyangwa butinvolvinga umubatizo w'amazi, kuko buramutse buyinvolvinga Pawulo yababwiriza ubutumwa butuzuye, kuko ntabwo bwaba bwuzuye kandi bubura umubatizo. Icyanditse cya nyuma navuze tugiye gusoma ni Abefeso igice cya kane. Abefeso igice cya kane. Ino mirongo tuba twasomye ushobora kuza kongera kuyisoma nawe wenyine witonze. Igice cya kane kakize. Ubumwe bwo kwizera. Ngiye kwasoma nihuse. Mani shimwe turaza kubona iminota 15 triste yo kubaza ibibazo. Nuko ndabinginga njyewe imbohe y'umwami Yesu ngo mugende uko bikwiriye ibyo mwahamagariwe, mwicisha bugufi rwose, mufite ubugwaneza bwose no kwihangana, mwihanganirana mu rukundo, mugire umwete wo gukomeresha ubumwe bw'umwuka umurunga w'amahoro. Atanga ibintu rero byitwa rimwe, atanga ibintu byitwa rimwe mu byitondere. Hariho umubiri umwe n'umwuka umwe nk'uko mwahamagariwe, icyiringiro kimwe cyo guhamagarwa kwanyu. Gatanu, hariho umwami umwe no kwizera kumwe n'umubatizo umwe. Pawulo ibintu avuze abikuye he? Pawulo ibintu avuze abikuye ngo hariho umwami umwe, nta kibazo, ni Kristo, no kwizera kumwe, nta kibazo, no kwizera Kristo n'umubatizo umwe. Kandi ibyanditswe byatweretse umubatizo w'amazi wa Yohana wo kwihana ibyaha, twabonye umubatizo w'umwuka wa Yesu, twabonye umubatizo w'umuriro. Nushaka ko bihuze bibe bifatanyirize hamwe ugire nko kwa kundi nagemba ha freedom, murabizi ko ariko nabikoze. Niduvaga umubatizo w'amazi uraba umwe, noneho umubatizo w'umwuka n'umuriro ubundi, ire bibaye ibiri. Ni gute Pawulo avuga umubatizo umwe hano? Kiratangaje, ubitekerezeho. Hariho Imana imwe, ariyo Data wa twese, udusumba twese, uri hagati yacu twese kandi uturimo twese. Noneho reka nsoze hano kugira ngo ntange umwanya. Niba Pawulo avuze ko hariho umubatizo umwe, Eida agomba kuba yibeshye, yibagiwe ko hari imibatizo ibiri cyangwa itatu. Hari umubatizo w'amazi, umubatizo w'umwuka n'umuriro, cyangwa umubatizo w'amazi, umubatizo w'umwuka n'umubatizo w'umuriro. Navuga ngo Eida hari umubatizo ibiri cyangwa hari itatu, none Pawulo avuze umubatizo umwe. Noneho tugomba kureba, ese Pawulo yaribeshye? Kandi Pawulo yavuze ngo Yesu ntiyamutumye kubatiza. Mu yandi magambo, mu byamutumye, wa mubatizo wa mbere uvuyeho w'amazi, ntiyamutumye kubatiza, ngo ahubwo yamutumye kubwiriza ubutumwa bwiza. Kandi niba ubutumwa bwiza bwuzuye, ni ukuvuga ngo burihagije, ntibukeneye y'amazi. So tugomba kureba ngo ese umubatizo umwe hano tubonye ni uwuhe? Twabonye ko twabatirijwe mu rupfu rwa Kristo, twabatirijwe mu rupfu rwe. Hari undi murongo ndaza kuvuga nitumara kubaza ibibazo, ni uwo mu Makorinto igice cya 13. Makorinto igice cya 13, let me go there. Makorinto ba mbere igice cya 12, umurongo wa 13. Nintawubona hano, aha ndawubonye. Numero ya 12, nk'uko umubiri ari umwe
ukagira ingingo nyinshi kandi nk'uko ingingo z'umubiri zose nubwo ari umubiri umwe niko na Kristo ari 13 mbese n'igice cya 12 umurongo wa 13 kuko mu mwuka umwe twese arimo twabatirijwe kuba umubiri umwe naho twaba abayuda cyangwa abagiriki naho twaba imbata cyangwa umudendezo kandi twese twujujwe umwuka umwe umwuka umwe niwo twabatirijwemo kandi umwuka umwe niwo twujujwe Pawulo ari kuvuga mwuka ari kuvuga umubatizo w'umwuka nabanga umubatizo w'amazi wavuyeho kandi koko Yohana yabivuze ngo ngenda babatirisha amazi ariko uriya naza ntago azababatirisha amazi n'umuriro azababatirisha umwuka wera n'umuriro mu yandi magambo naza azababatirisha igitandukanye n'icyo ngenda kubabatirisha sinzi ko byumvikana ngenda babatirisha amazi kugira ngo mwihane ibyaha ariko undi ntabasha gufunda udushumi naza azababatirisha umwuka n'umuriro ntago azababatirisha amazi n'umwuka n'umuriro no azabatirisha umwuka n'umuriro ariko nasobanuye kubatirisha umwuka ni ukwizera ugahabwa umwuka wera ukaba umwana w'imana nkuko hano tubona ngo twabatije mu mwuka umwe twuzuzwa n'umwuka umwe noneho umubatizo w'umuriro ntabajya mu muriro nyine ntabazajya mu muriro nabo babatije umubatizo w'umuriro ariko twabonye umurama bawufata bakawutwika kubera ko amasaka bayashize mu kigega murakoze cyane iminota 14 isigaye tubaze ibibazo hanyuma tuzakomeza twige twige kino kintu cy'umubatizo umwe ese uyu munsi dukeneye undi mubatizo dufite umubatizo umwe nk'uko no mu Befeso bivuga igice cya mbere ngo niwe namwe mwizeye mumaze kumva ijambo ry'ubutumwa bwiza bubaha agakiza ngo niwe mumaze kwizera wabashyizeho ikimenyetso cy'umwuka ngo ariwe wabashyiriweho kugeza igihe muzacungurirwa icyo Imana yaronse ikikagiraho kigomba kugera mbese ndabiparaphrasinze nabi ariko ni iki nshaka kuvuga ngo twahise tubatizwa twahise dushyirwaho ikimenyetso cy'umwuka nk'ingwate